сура. Ты меня здесь не чувствуешь,
Tukiri batoya uratubwira iki nuwe ubabwira iki ndababwira urukundo rwiza ndababwira ko mujya mukunda u Rwanda nk'uko Imana yabaduhaye aho tutagera murahatugendera aho tutagenda murahagenda mukatumenyera ibiduteye mukatumenyera ibiduhumanye mukabyigiza hirya intwari zirusha intambwe intwari zirusha intambwe yababwirije ubwenge muri bato mwese muragenda amahanga mukemera kuyagenda mukaduhera icyiza u Rwanda rumeze neza kubera ko rufite intwari ndanye zose impande nke z'isi twimereye neza kuko dufite abato n'abakuru dufite ingabo z'u Rwanda dufite polisi mu Rwanda dufite abasirikare mu Rwanda dufite abanyamakuru mu Rwanda abo bose turabakesha intore zirusha intambwe nshuti zanjye imitima myiza imitima ihuye ihuza amahembe twabaye isi rimwe twese twabaye abantu beza twese kera ntabwo twanyumvaga ubutegetsi tukamuhunga kuko yazanaga urugaryi yadukubita ariko ubu ngubu turizi turaryama tugasinzira tukagendera inzira nziza tukanywa amata yaduhaye tukagira inka yaduhaye tukagira isuku yaduhaye tukagira ingo yatwubakiye tukahorana amafiti tukaryama tugasinzira Imana ikatworosa ikatworosa ikatwereka icyo dukora abakiri bato bakura nabo ku mifuka bakajya gukora ariko jyewe utega inda ngatekereza nti nimumpereze ndabiyobora katandika ubigirusha ubwo se si inzira nziza ku isi nimwe mu Rwanda ni byiza mukomeze murava mukomeze gukomera mugire ingeso nziza kandi Imana ibakomeze ijye ibaha urugendo rwiza ibarinde gutitara ibarinde gukomereka abo mugiye mu bw'intwari zikomeye Imana ibahe abakomeye mutuzindukiremo turebere ibyo yize Imana yongere ibatugarurire muzindukuruke neza mudatitaye mugendane mudatitaye ku modoka mudatitaye ku manuwe yanyu mudatitaye ku igare mudatitaye ku isuzuki mugende neza mugire amahoro murakagwira muragahe murakabyarira kuko